imbogamizi yindi nayo ishobora kuba iri mu myumvire. Ubundi abakurambere bacu bo bari bazi ko hakomera umwami abanyarwanda batoranyije, hagakomera n'igihugu, abandi bose bagafasha umwami kugira ngo igihugu gitere imbere. Buriya hari akantu kakiturimo kuva ku mudugudu, umuntu bamuha inshingano akaba yakomeye. Buriya wenda nyakubahwa perezida wa repubulika ashobora kuba atabizi, ubundi iyo tugiye mu murenge hari gubereye ibintu, ngenda hagera ndi chairman w'itorero nkasanga nyakubahwa meya yari nyakubahwa, nahagera agahita mbererekera nkaba nyakubahwa, guverineri yabaje wari MC agahita asimbuka ati nyakubahwa guverineri, bikaba uruhererekana ugasanga abanyarwanda turacyari mu kintu bundi kitari cy'u Rwanda. Mu Rwanda dutoranya umuyobozi wacu tukamwubaha, abasigaye tukamufasha kujya mu nshingano. Biriya bintu umuntu akomera akarusha inshingano gukomera si iby'u Rwanda. Mu Rwanda ubutumwa buruta intumwa. Ubutumwa kuva kera, ibi ni ibyo ku bwa Gahindiro, ni kera ntabwo nari mpari, ni kera. Gahindiro amaze gutsinda Ubugesera, Abagesera batoranyije umuntu ujya kubavugira witwa Mabwire. Ageze kwa Gahindiro bamwima ijambo ati mwe mwaratsinzwe. Ariko Gahindiro ati ubwo afite ubutumwa, umuntu ufite ubutumwa ni ukomeye, mwe mureba, ni mureke turebe icyo afite. Araza abwira Gahindiro ati nyagasani rwose mwaraturushije, mwaradutsinze, ariko tuje kubabwira ko twayobotse. Hanyuma umwami w'u Rwanda aravuga ati rero mubimenye kuva none kugira iteka ryose, ubutumwa buruta intumwa. Mujya mubona umuntu iyo kafata urugero kuri uyu muntu ari ministre, aba afite ubutumwa buremereye bumukomereye, bakamushakira umuntu wo kumurinda. Noneho inshingano bazi mwaka wa wundi wamurindaga agahita yiruka nkajya aho zagiye, akajya gushakisha aho inshingano zari ngo akomeze kuzirinda. Mu migirire yacu n'ubuzima, ngewe bamora iki inshingano, igihugu gifite inshingano zo kundinda nk'umunyagihugu, uwo duturanye afite inshingano zo kundinda nk'umunyagihugu. Ariko niba hari inshingano nahawe ngatangira kujya mbaza umupolisi wanjye ari hese, ngenda naza ndinde iyo atagihari surindwa nande ko. Anyway, icyo nashaka kuvuga wenda cyumvikane neza, abanyarwanda mu ndangagaciro zacu ubutumwa, icyo badutumye, icyo abaturage bantumye, icyo bampaye kuba nkora gifite kiraremereye kurusha ngewe. Niyo mpamvu mubona tugira ikintu kimeze nka depression. Rwose mu muryango wacu hari ibintu tugomba gutsinda. Umuntu bamuha intebe mu bukwe kubera umwanya ariko yaba atakiwuriho akabura naho yicara. Umuntu yasohora invitation akiri ku mwanya, haba impamvu zituma uvuga ko ntabwo imyanya tuyihoraho, wicara arahaguruka, umwanya atakiwuriho, abo yari yatumiye bamwemereye bose ko bazaza ukayoberwa aho bagiye. Ntabwo ari iby'u Rwanda rwose. Kibaza ubuse bajyanye n'inshingano ko nabatumiye nk'umuntu. No mu tubari utuma umuntu umuwaita wamutuma nyakubahwa warantumye, akagenda atanumvisha icyo umutumye, wagaruka utagifite inshingano wamutuma ntagende, ukabona arabizi ko utagikomeye. Hari iki kintu kirakomeye, kandi ntabwo ari kuva ku nzego, no mu baturage bo hasi bakomeza umuntu kurusha inshingano. Numva tugikozeho nacyo cyadufasha u Rwanda rukomere, n'umuyobozi wacu twatoranyije w'u Rwanda akomere, tumufashe kubahiriza inshingano duhaye. Ndabashimiye. Urakoze.